umwana wanjye ishema ryanjye umwana wanjye ishema ryanjye ya umwana wanjye ishema ryanjye umwana wanjye ishema ryanjye bakunzi ba Radio Rwanda uyu mwanya murarikiwe gukurikira ikinamico umwana wanjye ishema ryanjye amahirwe akomeye ku babyeyi n'abarezi mu kwiga gukangura ubwonko bw'abana bacu no kubatoza imico myiza harimo gusoma no kwandika binyuze mu mikino nimwe abiri atatu ane atanu atandatu arindwi umunani icyenda icumi cumi na rimwe cumi n'abiri cumi n'atatu cumi n'ane cumi n'atanu hehe noneho nawe urije sha uzigiye wari wihariye uticema musaza wanjye nkunda hagungiza amanota angahera aha sigaho nawe wikwijijisha ubwo se tuvuge ko utazi amanota ufite cyangwa wagira ngo nyumvishe neza kuko ukomeje kundusha musaza wanjye nkunda sinamurusha rwose mbese ujya wibuka ko ari wowe nigiye gukina umupira no gutera amanota nk'uku mari umuntu rwose nabyemeye wansinze pe dore n'ubu uri hafi kuntsinda ubwo rero rwose amanota none n'ayawe yose manzi kugira ngo nkwereke ko ngushimira uburyo wambaye hafi tugakina umupira ariya manota yose ndayakwiherewe uyijyanire pe are nako ndiyangiye sha nawe ukina yawe narimbizi n'ubundi ko umbeshya utayama nayo nguhaye rwose tugiye gukomeza dukine nawe urabona yawe ntucike intege ushobora kundusherega nagutsinda gute ko buri munsi usigaye uhora unsinda uzwi kuva twabanguye umupira ari wowe uhora unsinda njyewe nari natsinda na rimwe ubugenzi nzatsinda ryari koko umura rwose nawe uraza gutsinda kuko umukino uracyakomeje uzi ko usigaye ndusha gukina mari dore n'ubu umaze kundusha amanota mirongo icyenda yose kandi niwe ugiye gukina urahita uyakuba kabiri ubu uransinze nanone nyihera umupira ahubwo ntera andi manota akira rwose n'ubundi n'icyawe ugira utsinde ndagutsinze we ndagutsinze uyu munsi usoko waje wiyemeje gutsinda shime nyine ahubwo nyihera umupira nkomeze nikine ubundi ngo utsinde akira rwose komeza mukoma nk'ubu ibyo urimo ni ibiki koko mbega ngo wahema ndagushe isano uwandogeye ntiyakarabye koko urabona uburyo gateragura amaguru hejuru ngo karatera amanota koko none se papa gukina amanota ari ikosa nkoze nge papa uzi ukuntu mari azi gukina amanota maze yanansinze cecekaho se nyine cyangwa niwo mwoshya sha dore uko kameze reka nshake inkoni ngo ukubite ku buryo uzi niko burundu kongera kwireshyeshya n'abahungu sha n'undi munsi utazongera gutinyuka guteragura amaguru hejuru nkurakira amanota nta soni nzongera mbibone sha nzakwereka agahima aho mbere agahima mbabarira papa mbabarira reka mukubite nta soni mbabarira ntabwo nzagera mbabarira mbabarira nta soni usanze bakinira bahora iki ngo ndamuhora iki ushyigikiye ko tugira inshinzi ushyigikiye ko tugira inshinzi umwana w'umukobwa uteragura amaguru hejuru wamubonye he urabona iyi mikino ari iy'abakobwa koko yego ko mahoro wagowe naho bigeze se gakubite ku buryo bikabera isomo n'undi munsi katazongera gukina imikino y'abahungu uyu munsi ntarahagira ibisigo gakubite rwose ngo ngusabire imbabazi cicikaho se nyine ntavuze ngo cicikaho ngaho ubona wagiye koza biriya byombo dore uko gasa ubundi wowe ukina ukina ibiki gava mu maso bamaze sinakumara mu mwuka tumuka genda ariko ababyeyi twagorwa n'ukuri ubu nanjye ngo nabyaye za mukobwa wa ni uguherekeza abandi umva mari biba ubwa mbere n'ubwa nyuma tukubuza gukina imikino nk'iyi y'abahungu uranyumva neza ikindi kandi ubimenye neza ko wayikina warorera wowe uri umukobwa ntuteze kuzareshya n'abahungu ukabyumve se sha wiriwe neza mama mari ndakundorere speciosa we kwirirwa ko ntako rwose ngaho mari gira bwangu se nyine jya mu gikari koza biriya byombo uguriye ikinezwa ngo mu biki ukagende se byagenze bite ko ndaba mari yariya cyane ewe niko mari niki gikuriza gutyo mwana wa ngaho mbwira icyo wabaye rwose mbwira ngo uteze yombi ubundi ujya wajya koza ibyo byombo umva spesiyo ndakumva uyu mwana ukubona arira maze kumukubita pe yakoze iki kuko amaze kwigira inshinzi nka b'abakobwa mbona hirya iyi ngiyi mu dusantire nawe yabyo kwitanyagura ngo aratera amanota
ngatubwira umubyeyi kandi uri mukuru igihe wabereye araho wabonye mu mucu umukobwa ateragura amaguru hejuru ngo aratera amanota cyangwa ngo arakina umupira ko ibyo yibye ari by'abahungu ubwo koko ibyo nibyo mwamuhoye none muratinduka mu gahotera umwana mwibyariye bene aka kajya ni nukuri Maria mwamuhoye ubusa rwose Maria mwamuhoye ubusa imikino nk'iyi ni myiza cyane ku bana b'abahungu cyangwa se abakobwa kuko uretse kubatera ibyishimo no kubafasha gusabana na bagenzi babo ibafasha no kumenya kubara babara gushyigikira umwana mu mafuti guteragura amaguru hejuru byigishije nde kuba ubusanzwe kagakobwa kawe kari gukina imikino nk'ingiyi wakumva bigushimishije bitwaye ikizi ariko si pe ubu koko wibagije ku mwana w'umukobwa uteragura amaguru hejuru kuri yabituma atakaza ubusugi oya rwose wibise iriya ni imikino y'abahungu nta mukobwa nigize numva n'umwe wayikinnye ubwo rero sigaho kubesha umwana natwe tudusize maho aho rwose muribeshya cyane pe ibyo nkubwira si iby'imahanga kuko nge mfite urugero rwa bugufi rw'uwo mukobwa wanjye wavugaga waje hano uje kudusetsa waje kutubeshya mu by'ukuri wazanywe n'iki koko uwo mukobwa se wateraguye amaguru hejuru bikamuhira ni mukobwa kera n'iki se byankunguye ariko special ndakumva kuri urungano rwanjye umubyiruka yacu koko yigize ubona umukobwa ukina imikino y'abahungu babarira di hari imikino igenewe abahungu n'igenewe abakobwa urabyumva neza mahoro nawe gahima ni mutega amatwi mbabwire rwose kandi mutega amatwi munyumve neza uwo mukobwa wanjye mwavugaga ndagira ngo mbabwire ko aherutse kuba uwa mbere mu irushanwa ryo gukina amanota niwe wateye amanota menshi muri uwo mukino kandi anabara neza cyane adategwa byatumye ahembwa amakaye ndetse n'amakaramu bivuze rero ko kuba umukobwa akina imikino y'abahungu ntacyo bitwaye hoya nta na gito rwose ahubwo bimufitiye akamaro kubera ko bimufasha kumenya imibare bityo akaba umuhanga mu ishuri nk'uko muzura mukobwa wanjye ameze koko se special yego rwose ahubwo kubimubuza ni ukumuhohotera ni no kumubuza uburenganzira bwe yo umukobwa wacu twaramuhohoteye disi cyane Heka ubundi babariza umwana. Prame. Ubu koko hari icyo twakora? Umwana wacu akomeza kinyi mikino akunda amazi ntiyarenze nkombe ko. Hoya ni mu humure rwose ntarirarenga. Ni mu humure rwose. Buri iki ingenzi ni uguhindura imyumvire. Mukamenya ko umwana wese afite uburenganzira bwo gukina yawe umuhungu cyangwa se umukobwa. Kandi ko nta n'umwe uhejwe ku mukino runaka ngo kuko ari umuhungu cyangwa se ngo nuko ari umukobwa. Nk'uko kikoko twatinze kubimenya abahungu mwe. Ahubwo komeza tubwire duteze yombi special. Hari uti uretse kuba ari uburenganzira bwabo ikindi bibafasha n'iki ko ari byinshira nari maze kubabwira ko gukina ku mwana bigira akamaro gakomeye mu myigire kuko yungura ubumenyi akaguka mu mitekerereze bigatuma atsinda neza mu ishuri ikindi rero iyi mikino ituma umwana ahanga udushya akagira ishyaka agasabana n'abandi akigirira icyizere akabasha kuvumbura n'impano yifitemo ndetse n'ibindi byinshi kari byinshira ubu gukina amanota kuriya byatwereka indi mpano umwana yifitemo cyane rwose urumva buhoro buhoro uko umwana agenda akina imikino inyuranye agenda yisobanukirwa akamenya impano ze icyangombwa rero ni uko buri mwana yemererwa gukina umukino akunze kandi yihitiyemo hatabayeho kuvangura ngo iyi ni iy'abakobwa cyangwa se ngo iyi ni iy'abahungu ngaho tekereza ni ukuri naho twe turabimubuza hoya ntimuzongere kubimubuza ikindi kandi mukwiye kumenya yego ni uko ibyo byose mugomba kubibafashamo ni inshingano zanyu nk'ababyeyi gufasha abana banyu mu mikino yabo none CCP ndakumva utumureke pe mureke rwose gutera imipira n'abahungu aya nacyo bitwaye hanyuma sizi ingaruka zo gutakaza ubusugiwe ntizizamugeraho wa mugani gahima nawe mahoro rwose ni mushyitse umutima hamwe umukino wari wose umwana yakina ntacyo ushobora kumutwara ntimugire impungenge simaze kubabwira se ko umugira akamaro mu myigire ndetse bakamufasha gusabana n'abandi iyo mikino ishobora kumuhesha amahirwe yo kuzaba umuntu ukomeye mu gihe yaba akomeje kuyikina neza ndetse mukaba mwamufasha ubundi akayikina yikunze ariko se wa mugani Senge numva ngo hari abakobwa b'abasivuzi bakomeye b'umukino w'umupira w'amaguru. Nkunze ku isi wibonera urugero rwiza rwose. None se bakubwiye ko hari icyo byabatwaye? Reka da. Ntacyo, ahubwo byarabakijije. Mari. Maria mwana wanjye. Karame mama. Ngayigera hino. Niko mwana wa. Ubu koko inkoni wakubiswe n'amagambo mabi twakubwiye. Ubu ntibyamaze kukuzinuriye imikino koko. Gahe. Mbega ngo turihombya. Cyangwa utubwire mwana wa. Natubwire. Mama, nawe papa, turakunda. Umumoya twose ndacyayikunze. Murabyemeye nzakomeze gukina amanota na manzi. Oh, twabyemeye rwose mwana wa. Ni? Ahubwo ngo tugusaba imbabazi. Kuko rwose twakubabaje cyane tukubuza gukina imikino ushaka. Nibyo rwose, tugomba kumusaba imbabazi. Kandi rero Maria mwana wacu,
utubabarire pe erega bira byose twabikoraga twibwira ko ari ukukurinda twagira ngo nukuri hatagira ikintu kikubaho kuko turagukunda cyane mahoro nawe gahima mugize neza rwose gusaba umwana imbabazi reka twizere ko Mariana wabababarira sibyo mukobwa wanje Papa, Karame. Nawe mama. Ndakumva. Ndababariye rwose kandi nishimiye ko mugiye kumva hafi mukanshigikira. Ntumva se di? Urakoze mwana wa. Burya ninjye wabyaye. Nabandi rwose barabeshya. Erego uyu Maria yajeje kutwuzuza. Nuko twebwe twatinze kubimenya. Maze rero mwana wacu kubereza imbabazi uduhaye. Twiyemeje kukuba hafi ndetse no kugushyigikira mu mikino yose uzawe yifuza gukina. Mureba ahubwo. Nuko nuko rwose. Abana bacu bose abakobwa kimwe n'abahungu nabo gushyikirwa mu mikino bakina. Ndacyakomeza special. Umva Mari. Uwe na musaza wawe. Mbemere kuzanya mbabangira imipira myiza ndetse mbigishe no kwibanga. Ikindi kandi nzabagura imyenda ya sport. Urumva? Kugira ngo mujye mukina musa n'abakinnyi namwe. Erega nanye nzajya mba ndi hafi aho mbibafashemo. Nibyo rwose. Urakoze cyane mama. Ahubwo Mari. Niba hari indi mikino muzi? Cyangwa se mwabona mwakinika bigisha kumenya kubara no gusoma neza muzayitubwire yose tuzabigisha nibumva ahubwo mukuriye gutangira kwafasha no kumenya indi mikino ndetse mukafasha no kuyibigisha cyane special ndakumva wivunika rwose ubwo tumenye ku mwana wacu twamuhoraga ubusa ngo so muhungu ngo ntagakina imikino yose ubu tugiye kumuba hafi yewe tunica ikiru cyo kuba twaratinze kumenya aya makuru nk'ababyeyi nibyo rwose papa na mama murakoze cyane Mubyeyi nta mikino igenewe abana b'abahungu n'igenewe abana b'abakobwa abana bawe b'abahungu n'abakobwa uburenganzira bungana bwo gukina bizatuma bigiramo kumenya gusoma no kubara bizatuma basabana n'abandi bibongerera ubumenyi babanguke mu mitekerereze bityo bitume batsinda neza mu ishuri Iyi kinamico mwayigezwagaho na Imbuto Foundation muri gahunda y'umushinga uburezi wacu ushyirwa mu bikorwa ku bufatanye na World Vision na Humanity and Inclusion ku nkunga ya USAID.